Haleluya. Tugiye kuganira amagambo y'Imana ari muri Esteri ibice bibiri. Turasoma umurongo wa 10 gusa n'uwa 17. Twumve icyo tuvugana n'Imana kuri uyu mugoroba. Hagira dusomera Esteri ibice bibiri umurongo wa 10 n'uwa 17 gusa. Esteri ibice bibiri umurongo wa 10 n'uwa 17 gusa. Esteri narindi muri Ezirange nazaga Esteri wageze. Esteri ibice bibiri umurongo wa 10 haranditse ngo kandi Esteri ntabwo yari yigeze kuvuga bene wabo cyangwa ubwoko bwe, kuko Moridekayi yari yaramwihanangirije kutabivuga. Dusimbuke 17. Ku murongo wa 17 hari amagambo avuga ngo umwami abonye Esteri aramushima, amurutisha abagore bose, aramukundwakaza, amurutisha abakobwa bose, bituma amwambika ikamba, amugira umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti. Amen. Haleluya. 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 Haleluya bwoko bw'Imana. Aya ni amagambo meza cyane kandi ni amagambo abasha kugira ngo buri muntu wese yumve yuko nusenga Imana neza izakugirira neza, nusenga Imana neza izakwegera. Haleluya. Tugiye kuganira amagambo wenda umuntu yahaye umutwe, umuntu ashobora no kugira nawe undi mutwe yaha, ariko avuga ngo iyo usenze neza Imana iguha amavuta. Haleluya. Ishobora kuguha amavuta y'igikundiro. Haleluya. Bya bindi bitakundaga bikabasha gukunda. Yesu nashimwe cyane. Iyo wasenze Imana, Imana igihindura ibihe. Bya bindi bashyizeho bakanabisinyira, ndetse ngo niyo byaba byarasinywe n'umwami, kandi ngo umwami yasinye ashyiraho n'ikimenyetso, ngo icyo kimenyetso kikitwa ntakuka, kubera yuko kiba cyashyizweho n'umwami. Ariko isengesho n'amavuta y'Imana bibasha guhindura icyo kimenyetso. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kenshi dusenga Imana tugira ngo itugirire neza, tugira ngo idutabare, tugira ngo iturengere, idukure mu kaga, idukure mu bibazo, mu bigeragezo, mu bukene, mu madeni n'ibindi byose. Haleluya. Ariko buriya hari amavuta akuraho ibyo byose. Yesu ashimwe cyane. Esteri iyo tugiye kugira ngo turebe amabwiriza n'amategeko y'ibwami kugira ngo bagutore ibwami, hari amategeko ubundi ugomba kubukurikiza. Yesu ashimwe cyane. Bashobora kuvuga bati abantu bagomba kugera ibwami bagomba kuba bafite undeshyo ireshya gutya, utayifite ntujyayo. Sibyo ra? Sinumva ngo nabamisi niko abatora. Haleluya. Nukuvuga ngo kujya ibwami baravuga bati mbese uruwa hehe uturuka he? Kusurumva wajya ibwami utazwi. Haleluya. Birangije kugira ngo ujye ibwami uba ugomba kugira abantu baguhagarariye bakuzi neza kandi bakomeye. Sibyo ra? Haleluya. Turajyana ariko Esteri mwumve ku murongo wa 10 wumve gusenga icyo bivuga. Haleluya. Bikubwira ngo ndukuvuga ngo Moridekayi kuko yarazi neza ko izo kondisiyo zitakunda, kuko yarazi neza ko nta kintu na kimwe Esteri yujuje, arangije aramubwira, aramwegera, aramubwira, aramwiharangiza, aramubwira ati uramenye. Haleluya. Utazahirahira, utazagerageza kuvuga. Haleluya. Ntacyo uzavuga, uravuga n'ikisi, ufite iki? Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari icyo udafite mu gihe utari wasenga, ariko hari icyo ugomba kubona numara gusenga. Haleluya. Bikubwira ngo reka kwisobanura mbere yo gusenga.
haleluya. Ndagira ngo tuganire twumve neza ngo ndakubwira none aha nanjye nibwira ngo reka kwisobanura kubw'ibigeragezo, reka kwisobanura kubw'ibibazo ufite, reka kwisobanura kubw'igihe ufite utari wasenga. Kuko nujya kwisobanura mbere yo gusenga nta kizagufasha, nta n'ikizakurengera, ndetse n'amagambo uzajya kuvuga bazakubwira ko ibyo babimenyereye, ndetse n'amagambo uzajya kuvuga bazakubwira ko basanzwe bayazi, ndetse n'amagambo uzajya kuvuga bazayita indi nyito ntawe uzayumva. Haleluya. Ariko hari Imana ijya ibasha kumvisha abatari kumva. Haleluya. Hari Imana ijya ibasha gukora ku mitima y'aba bantu bitari gukunda. Haleluya. Hari Imana ijya ibasha gutanga isura utari ufite. Hari Imana ijya ibasha gutanga ubwiza utari kubona. Hari Imana ibasha gutanga imbaraga utari kubona wowe. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Muri iyo wasenze Imana iragushyigikira. Iyo wasenze Imana ibana nawe. Iyo wasenze Imana ikuba hafi. Haleluya. Hari indirimbo nziza cyane nkunda iri ivuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa. Haleluya. Ntago wakumva ayo makuru utasenze. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko rero ngo Morodekayi ku murongo wa 10 aramubuza, ngo amaze kumubuza aramwihanangiriza, ngo birangije birakomeza ubwo singiye mu nkuru ndende, bigeze ku murongo wa 17 igihe kiragera rero cyo gusenga Imana. Haleluya. Bya bindi byari kumutesha agaciro, bya bindi byari kumusuzuguza, bimwe byari kuvuga ko atari uwo kwa kanaka na kanaka kubera ko abanamani bari bahari, aba ba premier ministre, aba ba ministre, aba ba generali, kandi nukuvuga ngo Esteri yari kuvuga ikisi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo arangije Imana imushyiraho veva yayo, ngo birangije ngo wari ushinzwe kubarinda, wari ushinzwe kubatoza, ngo aramukunda cyane, ngo akajya amwitaho, ngo akajya amureba. Noneho babandi bose kuko bisobanuye batasenze, kuko baje batasenze, baza mu isezerano ritari ryabo. Haleluya. Ariko hari Imana ifite ikitubikiye. Haleluya. Hari Imana ifite ikintu ibikiye abantu basenga. Haleluya. Erega ntibigukange ibyo uhagazemo n'iby'akanya gato. Haleluya. Umugaragu w'Imana ngo araremba cyane, amaze kuremba abonye bimugoye aravuga ati cyo ngomba kwegereza n'Imana. Aravuga ati umubiri nambaye numara kubora nzareba Imana yanjye. Haleluya. Iri ni ikoti. Iri ni ikote dutemberana, iri ni ikote tubana, niyo mpamvu utarisiza amavuta rihita rivuvuka. Uyu mubiri niwo mvuga. Ariko umuntu w'imbere ngo arushaho gukomera iyo tubashe kwegerana n'Imana. Haleluya. Ngo nuko umwami aramureba, ngo amaze kumureba ngo aramwitegereza, ngo aramukunda cyane, ngo arangije agera gutya. Haleluya. Nawe Imana igutunga inkoni mu izina rya Yesu. Imana igutunga inkoni mu byawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ngo nuko amutunga inkoni, ngo ahita mukundana mukundwakazi. Haleluya. Hari amavuta y'Imana rero burya ajya abasha gukora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Hari amavuta ajya abasha gukura umuntu ahantu atagombaga kuva. Haleluya. Ngo nuko Samusoni, ngo Samusoni arangije agifite amavuta y'Imana, agifite imbaraga z'Imana, ngo arangije ngo ahamagara, ngo avuze ikivugirizo kimwe, ngo amaze kuvuza ikivugirizo kimwe, ngo nuko ngo nuko amaze kuvuza ikivugirizo, ngo akoka ngo ingunzu 300 zose ziraza iruhande rwe. Rumva amavuta y'Imana. Haleluya. Ntago ari uko ari Samusoni, ahubwo amavuta y'Imana niyo yazanye za ngunzu, ngo arangije arazibwira ngo mwese muhindukire. Zirahindukira ziterana imirizo, ngo zimaze guterana imirizo buri yose n'iyindi, ngo nuko arazizirikanya, ngo amaze kuzizirikanya ngo azishyire ifumba z'imiriro, ngo arazituma. Haleluya. Sejya mu Bafilisitiya. Haleluya. Ayo ni amavuta y'Imana, izo imbaraga z'Imana. Kuko niyo waba ufite ububasha bumeze gute udafite amavuta y'Imana, ntago wazihamagara ngo zize, niyo zaza ntiwazifatira rimwe. Haleluya.
Yesu ntashimwe cyane. Amavuta ajya abasha gukora ibikomeye, amavuta ajya abasha guhindura ibitashoboraga guhinduka, amavuta ajya abasha kurema ibyo tutagombaga kubona. Haleluya. Yesu ntashimwe cyane. Haleluya. Haleluya. Amavuta y'Uwiteka Imana ishobora byose, iyo yamanutse umuntu abasha gushira amanga, akabasha kuvugisha ukuri, akavuga ibintu uko biri, ntihagire icyo atinya kubera yuko kimuriho by'agahato. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari abatubwira yuko tutabasenze tutabaho, hari abatubwira ko tutabasenze tutarya, hari abatubwira ko tutabasenze tutabona aho tuba, ariko hari Imana. Haleluya. Senga Imana kuko ibyo byose iri hejuru ya byose. Haleluya. Amavuta y'Imana ajya abasha gufata umuntu akamwinjiza ahantu atagombaga kwinjira, akamugeza ahantu atagombaga kugera, agakora ibintu atagombaga kuzashobora na rimwe, amafaranga atashobora. Haleluya. Ubutunzi afite butashobora, diporoma afite bitayikunda. Haleluya. Ariko amavuta y'Imana. Haleluya. Amavuta y'Imana. Buriya amavuta, ndagira ngo nkubwire ngo jya usenga usaba amavuta. Petero atari yagira amavuta yihakanye Yesu. Haleluya. Cyari igihe cye kuko yari atari yongererwa izindi mbaraga kugira ngo agire amavuta y'Imana. Haleluya. Aramwihakana rimwe kabiri gatatu, ariko arangije amaze kugira amavuta, ubwo ndihuse, barangije ngo baramufata. Baramaze kumufata bamucira urubanza, bavuga ko agomba kubambwa. Yumva ntacyo bimutwaye, yumva nta n'icyo bimubwiye kuko yari afite amavuta y'Imana. Arangije arahamya aravuga ngo haleluya. Mbere na mbere babanje aravuga ngo atangiye amavuta yayagiriye yayagezemo, yumva murimo rwose afite feva y'Imana. Aravuga ngo uwo mwishe mukamubamba. Haleluya. Nguwo niwe mbabwira. Haleluya. Uwo ni Petero wa kabiri atari uwa mbere. Uwo ni Petero wa kabiri amaze kwakira imbaraga. Uwo ni Petero wa kabiri amaze kubona amavuta. Haleluya. Ngo nuko amaze kumucira urubanza, ngo barangije baramubwira ngo ubu tugiye kukubamba nk'uko twabambye shobuja. Aravuga ati ibyo biragatsindwa, ati ntago mwabamba nk'umwami wanjye. Haleluya. Mva amavuta y'Imana. Arangije ati ngewe mumbambe muncuritse, ntago mushobora kumbamba nk'umwami wanjye. Haleluya. Ayo ni amavuta y'Imana. Yafite amavuta y'Imana ntutinye ibije byose. Haleluya. Ngo tuzaca mu mazi ntago azadutembana, tuzaca mu muriro ntago tuzashya. Haleluya. Kuko dufite uwo twizeye, kuko dufite uwo twiringiye. Haleluya. Buriya amavuta niyo yagiye, arangije ajya muri rwa rwobo. Amaze kujya muri rwa rwobo, uko Danieli yari yasenze, ya mavuta aragenda yegera za ntara azibwira ati atansiyo. Haleluya. Ati uyu ntago ari umuntu uribwa, iki ni ikizira kuri mwebwe, ahubwo mutuza mwitonde, gahunda yanyu irahari. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ntazagira ikigukanga na kimwe ufite amavuta. Njya mvuga ngo ngize Imana nkica intare. Haleluya. Ndashaka kubikubwira kandi ubyumve. Ngize Imana nkagirirwa ubuntu bwo kwica intare, ntago ngewe nayishyingura cyangwa se sinayibaga muri rusange uko babivuga, ahubwo nayifata nkayishyira ku marembo iwanjye. Namara kuyishyira ku marembo, nta nyiramuha yazantera, yagize ikareba ikavuga ati umuntu wishe ino ntare, nge ndahunze ndagiye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Nta ngunzu yaza kuntera isanze ku marembo yanjye hariho umurambo w'intare, yayireba ikavuga ati kishi w'intare, nge ntago bishoboka, reka mpindukire nigendere. Ariko kanzwe niki? Haleluya. Haleluya. Niba warasenze Imana, ukaba urimo gusenga Imana, ukaba urimo gushaka Imana, ukanzwe niki? Haleluya. Kuko buryo uyifashe ukajya kuyitaba cyangwa ukayigira gute, nta gihamya ufite cy'uko wakoze icyo kintu, bizahora bikugendaho. Haleluya. Ariko ugomba kugira ikintu kiguhamiriza yuko uri kumwe n'Uwiteka Imana ishobora byose. Haleluya. Yesu nashimwe.
dukeneye ibihamya biduhamiriza ko turi kumwe nayo, dukeneye ibihamya biduhamiriza ko tugendana nayo, dukeneye ibihamya biduhamiriza ko dukorana nayo. Haleluya cyane. Yego, haleluya. Ukeneye ikimenyetso kigaragaza yuko nta muntu wasenze Imana utagira ibihamya. ntabwo byashoboka. Ntabwo byabaho. Shaka barasenze baya. Ariko umuntu wese wasenze Imana afite ibihamya. Haleluya. Yego rwose. Ariko niba Imana y'ukuri barasenze Imana y'ukuri yitwizeye ko byanze umurokore nyakuri afite ibihamya. Niko kuri. Haleluya. Yego. Ndagira ngo uyu mugoroba wowe nanjye Eduard. karame Nawe umuntu atakwisobanura ibihamya biravuga. igihamya kikivugira. Nawe utavuga ibihamya biravuga. Haleluya. Amen. Haleluya. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Haleluya. Mu mutima wawe wizere Uwiteka Imana ishobora byose. Haleluya. Maze nurangiza ugira ibyiringiro, numara kugira ibyiringiro uzamure kwizera kwawe, numara kuzamura kwizera kwawe Uwiteka Imana ishobora byose izi cyo gukora. Haleluya. Ibihamya birahari Dufite ibihamya byo gukora kw'Imana, kandi birafatika. dufite ibihamya by'ineza y'Imana. Biragaragara. Haleluya. Umuntu ngo yagiye gusenga Imana, arasenga cyane, ngo amaze gusenga ngo nuko Imana iramubwira ngo yaramaze ngo imyaka myinshi adafite umwana, irangije abyara umwana. Imana iramubwira ati nzaguha umwana. Maze kumubwira ngo nzaguha umwana, iramubwira ngo uzamwita nde? Avuga amazina yashaka, ariko Imana iramubwira tuzamwita ikibanza. Haleluya. Ikibanza. Umuntu arabyara, amaze kubyara wa mwana we kuko amwita rya zina Imana yamuhaye kuko yari umurokore. Arangije umwana amwita ikibanza, aba warangije inzara iza kumwica, asenga Imana aravuga ati se ko wampaye umwana, wamara kumpa umwana nkambwita izina wambwiye, none inzara ikabitwishe, turabigira duti? Haleluya. Ariko hari Imana, hari ikibanza kugira ngo bane n'Imana. Birangije rero ngo Imana iza kuza kumusangira, amubwira ati ejo nzakugaburira uzitegure. Arangije arategereza mu rugo, aragira araheba. Arangije Imana, ijwi ry'Imana rimuzamo amavuta, irangije iramubwira ati rero genda ujye gusengera aha n'aha. Amaze kugenda ajya gusengera mu buvumo, amaze kwinjira mu buvumo ngo asangamo ibintu byinshi abajura bari batayemo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ngo nuko Imana iramubwira ati rero ndakugaburiye. Amaze kubibona, arangije kubera ko atari kubiterura ahetse umwana murambika hasi, kandi ari kibanza. Yesu nashimwe cyane. Amaze kumurambika hasi, arasohora. Imana iramubwira ati se ntiwari warangiza? Ati buretse njya kuzana n'amavuta. Arongera arasohora, aramubwira ati nibagiwe makaroni, nazasubira agenda kuzizana. Arangije Imana iramubwira ati ntiwari wasoza? Aramubwira ati ndasoje, nta ibingibi birahagije. Ngo Imana irangije imanura urugi kuri bwa buvumo, ibirabufunze. Atangiye kwikorera yibagirwa ikibanza. Haleluya. Ngo asanga yibagiriyemo wa mwana, ngo arataka cyane. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Maze gutaka cyane, Imana irangije ngo iramubwira ati rero wibagiwe ikibanza, wijyanira ibya nyuma. Haleluya. Hari igihe rero natwe dusenga tukabanza ibya nyuma, kandi hari ibya mbere tugomba kubanza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari kenshi dusenga tugasaba Imana, ariko tukayibwira tutuwiteka Imana, turashaka inzu, turashaka umugabo, turashaka abana, turashaka nana, turashaka ibi n'ibi, shaka imodoka nk'iya kanaka. Imana yarangizayo kubera yuko idakora mu marangamutima, ikavuga ati uyu muntu atazavuga ko nakora, ikabizana. Haleluya. Yamara kubizana ukabifata, kwibagirwa ikibanza kari ugusenga. Haleluya.
Yesu nashimwe cyane. Kandi nyamara gusenga niyo ya mavuta azana ya korotire ibasha kurinda bya bintu. kuguma mu masengesho inzu yaza yagumemo, abana baze uyagumemo, usubizwe uyagumemo. Icyo nicyo cyangombwa, nicyo gikuru. Ni ukuvuga ngo ukishimira bya bintu, ukaba muri bya bintu, ukaba muri ambiyanse, ukaba muri bize, ukibagirwa yuko ya Mana yaguhaye bya bintu ntabwo ari uko yari ikwanze, ahubwo ni ukuvuga ngo yarabiguhaye ngo irebe, kuko ibyawe ntabwo bijya birangira. Haleluya. Ukagenda rero imodoka ikabiraguye yishe n'abantu. Haleluya. Ishobora kugwa eseranse wayibagiye wari uzi ko ukifite, ugasanga niwe ugiye kwishyura 100%. Bya bindi wari ufite bikaba byose birashize. Haleluya. Wa mwana watuma gutaza mu rusengero akaba ararwaye indwara iruhije igoranye, akaba mu bitaro igihe kirekire. Haleluya. Kuko wibagiwe ikibanza. Haleluya. Ariko turacyafite umwanya, turacyafite igihe, turacyafite kwinginga Imana, turacyafite kubana n'Imana. Oya, ntukundire Satani, ntukundire Satani kakunesha utari wasenga. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ikigeragezo cyose ni cyiza, wowe uzabanza upfuka musenga Imana, kuko ntabwo ikigeragezo cyaje kiruta gukora kw'Imana, ntabwo kirusha imbaraga Imana, ntabwo kirusha ubushake bwo gukora kw'Imana ku buzima bwawe. Haleluya. Wiheranwa n'agahinda, hari Imana wasenze. Niba uzi ko wasenze Imana, haleluya, ese ukanzwe n'iki? Ese ubabajwe n'iki? Haleluya. Iby'isi ni byinshi, ibitujyana ni byinshi, ibituruhije ni byinshi, ariko mbere na mbere Imana. Haleluya. Amavuta ajya akora imirimo n'ibitangaza. Amavuta niyo yakuye Dawudi mu ntama, kuko niwabo nta cyizere bari bamufitiye baramubyaye. Oya, Yesu nashimwe cyane. Ndetse na Samweli wari wagiye agiye kumwimika, ntago yari amwuzi, ntiyanamwemeraga, kuko yaravuze ngo haleluya, abanza gufata uwa mbere, afata uwa kabiri, afata uwa gatatu, none arangije aravuga ati shati, none we wa kane n'uwa gatatu yuwe niwe. Haleluya. Arangije Imana iramubwira ati reka da, amavuta yanjye sinyapfusha ubusa. Haleluya. Arangije aramubwira ati baza se yuko nta wundi mwana usigaye. Arangije aramubaza, aramubwira ngo hari agasigaye, ako ngako nyine. Haleluya. Ako kari iyo ngiyo, ako katari muri gahunda. Haleluya. Ariko kuko Imana yari igafiteho umugambi, igashyiraho amavuta, ngo nuko baramuhamagara, ngo nuko Samweli ahageze, Uwiteka mumanukiramo aramubwira ati n'uyu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mavuta y'Imana ntapfa kujya habonye, ajya kubayakoreye. Haleluya. Ngo nuko arangije kuyamusukaho asubira mu ntama ze, ariko agenda asizwa amavuta. Haleluya. Ngo nuko rero wagarutse, ngo nyuma yaho nihuse, burya amavuta niyo yabashije kwica Goliyati, ntago ari Dawudi. Ni ya mavuta Imana yari yaramushyizeho, irangije iravuga ati cya gihamya nababwiraga, igihe cyose nusenga Imana uzagira ibihamya. Haleluya. Ngo nuko ahita abona igihamya. Haleluya. Icyari cyarananiye ingabo zikomeye, icyari cyarananiye Sawuli, icyari cyarananiye ba Aminadabu, icyari cyarananiye ba Shabu, arangije Imana kuko yamushyizeho amavuta. Haleluya. Arangije arokora ubwoko bwa Isiraheli. Haleluya. Yesu nashimwe. Ya mavuta mugendaho ariyo yatumye yanga kwica Sawuli. Aravuga ati kuko njye nasizwe amavuta, n'uyu akaba yarasizwe amavuta, Imana ikaba itari yamukuraho ububasha, ntabwo nshobora kumuramburira akaboko. Haleluya. Se w'amavuta yawe yarinda gute? Uwagiriwe Imana akayabona. Amavuta yawe yarinda gute? Ni ukuyanyanyagiza. Haleluya. Hari uburyo bwo kurinda amavuta y'Imana yaduhaye, kugira ngo bibere n'abandi ikimenyetso cyo gukora kw'Imana. Haleluya.
Yesu nashimwe. Amavuta y'Imana ubundi urayabungabunga. Amavuta y'Imana ugendana nayo uzi ko uyafite. Aleluya. Icyo amavuta akora agutandukanya n'abandi, kumera nk'abandi, gukora nk'abandi. Aleluya. Yesu nashimwe cyane. Bakora ibyo bashaka ariko wowe ntiwakora ibyo ushaka. Ukora ibyo Imana ishaka. Bagenda uko bashaka ariko wowe ntiwagenda uko ushaka. Haleluya. Bavuga uko bashaka ariko wowe ntabwo bavuga uko ushaka, kuko hari icyo ufite cy'ikibitsa cyo cy'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ikimenyetso cyo gukora kw'Imana. Haleluya. Amavuta y'Imana abasha kunetarariza buri kimwe cyose cyashaka kwishyira hejuru y'umuntu ufite imbaraga z'Imana no gukora kw'Imana. Umuntu wasenze Imana buri gihe cyose agirirwa impuhwe n'Uwiteka Imana ishobora byose, kuko ni ukuvuga ngo ijambo riratubwira ngo nzakugenda imbere. Sibyo ra? Ngo nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize. Haleluya. Ayo ni amavuta. Ngo nzakugenda imbere ahataringaniye mparinganize. Nzakugenda imbere aho bacukuye imyobo ngende nyisiba, kuko wowe ntabwo wayireba, maso yawe ntabwo yamenya aho bagutegeye. Nzakugenda imbere abaguteze mbatatanye. Nzakugenda imbere abakugambaniye mbigizeyo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ariko umwana w'umuntu we acungana n'intambwe wateye, akagenda inyuma yawe muri metero 5. Haleluya. Icyo nkundira Imana ni uko ari Imana ibasha kureba twaho tudashobora kureba. Ireba ibihe n'ibihe, ireba hahise, ikareba n'aho tujya, ikadutegurira ejo hazaza heza. Kuko twebwe icyo tugomba gukora, Pastor SETH yavuze mu kanya, nta kintu wakora kindi na kimwe, nta bushobozi bundi na bumwe wagira bwanezeza Imana uretse kwiramya no kwihimbaza. Haleluya. Fanta sirazingwa tujya tuvuga ngo twayigurira fanta. Hayata. Wagura imodoka nziza suka yibwira ati Mana, iyi modoka ndayikuzana ujye ugenda mabone kandi nge nayiguze kugira ngo ukunde unyemere. Oya. Ariko Imana ni nziza. Yesu nashimwe cyane. Imana dusenga twiringiye, Imana dufite muri twe, Imana tugendana muri twe, Imana twaje gusenga kuri uyu mugoroba, ibaha imbaraga n'amavuta. Haleluya. Imana twaje gusenga itwumva ituremera igihamya cyemeza babandi badushidikanyaho. Haleluya. Imana twaje gusenga kuri uyu munsi ku itariki ya 22 ukwezi kwa 5 2023. Haleluya. Ikukorera urwego rukuzamura, ruguhuza nayo, rukukore ndegita nayo, rubasha kugira ngo iteka ryose ujye uruhagararaho ikwibuke ko wayisenze. Haleluya. Hari Imana ihindura ibihe iyo wabanye nayo neza. Hari Imana igikuraho bya bindi byose iyo wabanye nayo neza. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari Imana igibasha gusibanganya. Hari Imana igikuraho amazina ikayakuraho, nk'uko Esiteri yakuyeho Hadasa igashyiraho Esiteri. Haleluya. Yesu nashimwe. Imana igibasha gukora ibikomeye, ya yindi yahinduye Yakobo izina. Natwe muri uyu mugoroba senza Imana ndavuze ngo mu mutima wanjye no mu mutima wawe ibashe kumanuka, natwe duhindurira amazina. Haleluya. Imana ihindurira izina buri wese uyizeye. Haleluya. Imana ikomeye, Imana igira neza, Imana ifite byose, Imana ihindura ibihe, Imana inyuranye ibihe. Haleluya. Hari ibihe byakugoye, hari ibihe byakuruhije, hari ibihe rwose wigeze kureba uravuga utari ko se koko Imana nsenga irumva.
hari ibihe wanyuzemo urangije uravuga ati ariko se koko ubu ngubu niba imana yabikemura, ariko uyu munsi ndasenze ngo imana ikumvire, imana ikumvire ibane nawe, imana ikumanukire ibane nawe, imana ikemura ibyakunaniye, imana isubize ibyakuyobeye. Haleluya! Imana igusubize mu mwanya wawe wari ukwiriye kuba urimo. Haleluya! Hari abantu benshi batari mu myanya yabo, hari abantu benshi badahagaze aho bagombaga guhagarara, hari abarara aho batagombye kurara, hari abakorera aho batagombye gukorera. Haleluya! Ariko imana igusubize mu mwanya ukwiye. Haleluya! Imana igusubize mu mwanya ukwiye. Haleluya! Hari ibihe byatujyanye bitujyana ahandi, hari ibihe byatwishaje aho tutagombaga kwicara. Haleluya! Ariko uyu munsi imana iguha amavuta y'igikundiro kikujyana kikakugeza aho wagombye kugera mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza kandi Imana ibongere imbaraga n'amavuta mu izina rya Yesu. Amen.